Mon général, papa citer, courabe mege, ma général, courabe gouge, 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 General, oh, oh yeah, ni movi chu, general, general. Efuperi genda dori njezahanu, ichinyoma chawe genda dori njezahanu, teknika ryawe genda dori njezahanu, ubicanyi bwawe genda dori. Ndonje ndabaramukije kandi ni wa mukunzi wanyu Mako ndabaramukije kandi bifuza amahoro y'Imana ndagira ngo mwaka kanya tuganire ku ngingo itoroshye cyane kandi tugomba kuvugaho ni ingingo igendanye n'ikibazo cy'umuti w'amacakubiri ari mu Banyarwanda macakubiri yo kuba ngo abari n'abanyenduga abari n'abakiga abari n'ibiki abari n'ubakozi ni wakozi ni ariko kandi umuti tugerageza gushaka ntabwo ari umuti uhamye abantu bagerageza gushaka umuti w'agacamutwe ntabwo ari udushaka ndabisubiramo kandi kanya reka mbanze kandi nongere nkangurire abantu bakiri mu bwisho abantu bafite ikibazo ngo ejo batambona ikarita yanjye ibiki amafaranga yanjye bansanze hariya ibyo byose mwigira nuko mutazi agaciro ko kurwanira uburenganzira bwawe abaturenganya bose bavugira ku mbuga nkoranyambaga sinzi impamvu mufite ubwoba mwebwe bwo kuvuga ingamba zanyu n'uburyo mugomba kwitabara ku karubanda ku mbuga nkoranyambaga iyo kabari babivuze ntabwo abivugira mu mwobo wajya hariya kuri video akayikora iyo si nawo nimuvuga ntabwo yarimo bwamubaze ngo kabari bimeze bite abanyamahanga bose nabo mabanda bafasha aba bari aba ni bande bari aba Michelle n'abandi ntazi abo bose abo ba Tony Blair abo bose ba Bill Clinton bivuga byose bivugirwa ku mbuga nkoranyambaga kumugaragara iyo mpamvu nimukomeza guceceka kandi ubundi bazabanyaraho niko nyambabwira Reka rero niramukiriza abantu banjye muri darasi ndabaramukije kandi mbifuje amahoro y'Imana ubutwari muhaye murongo kugira ngo mufashe abasore banyu ku rugamba iby'amagambo turabivuga ariko njye amagambo ndi kuvuga ngo zana ibuye ryawe nawe wubake munyihanganire Houston Texas ndacyashimira cyane umugabo umwe w'intwari nababwiye yarampamagara ambwira ati yakamukawe nakumvise aterera ati ntacyo asize inyuma yatereye ivuye inyuma San Antonio namwe kandi ndabaramukije amahoro y'Imana bane namwe mbifurije ko mwagira ubutwari bwo kumenya ko igihugu kiwanyu gikeneye kubohorwa amagambo politike ibiki amashyaka nta kintu gishobora kutugezaho mu gihe tudahagurutse kuko mvuze hano mu makosa ingira ikintu nkora nkicara nkavuga gusa ntacyo byabimariye ngomba kugira ikintu nkora abantu bari muri Austin ya Bile na Marlo Oklahoma nyinjizamo kubira ko Oklahoma ni hano haruguru gatoya cyane ya Texas nkunda kwivuga nkavuga hano hepo muri Victoria wekeza Mexico kuri border bose ndababwira ngo urugamba rurabareba muri make rero ntabwo ndibuze kubatindira nkuko nari ntangira gukarimboka idamange umuntu w'intwari burya akwiye kubahwa intwari yo zirahari kandi mwumve ko mbashimira kandi nshimira umuntu muvandi mwanya yandikiye kuri Signal ambwira ati rwose nyohereza ubutumwa burya nshobora kuba na guterera twaterera urugamba wihangane kubera ko nagusabye imbabazi nabibonye nkererewe ndagira ngo ngushimire rumbe ko nawe ngushimiye ngashimira abandi bantu harimo GGGG aho ngaho muri Canada ndagushimiye cyane waragize uti ye ngomba kugurisha igishura cyanjye nka nange nkagira icyo nkura umve ko ngushimiye
kandi sinibagirwa umuntu vandimwe uri muri UK umuntu nise mutura umenye ko nagushimiye cyane n'abandi bose mwanyandikiye mumbwira ati rwose turi kumwe ntabwo mbibagiye umenye ko ni mako ibyo mvuga mbivugira ku mugaragaro sinivuga nihishe ntabwo nkunda umuntu unyongorera ngo ibintu bivuge oya nyandikira gye muzaje munyandikira umbwira uti mako nshaka ko ibintu bivuga ubwo nibwo bwanje nahisemo sinshaka umuntu uza kunyuza handi hantu kuko ibyo nyandikiye atubuno gutumwa n'ibyo ngomba gutangaza mwihangane ikiganiro nsa n'ukivanze kubera ko hari abantu na nibagiye gushimira mu gitondo ndatinze rero hano hari ingingo itoroshye kandi itoroshye cyane tugomba kuvugaho ni ingingo y'ikibazo ukuntu abantu bashaka dufite ikibazo cy'amacakubiri ikibazo kiturangaza ikibazo cy'abantu bashaka kwihimura no kwihora muri iki gihe turimo ntabwo ari cyo kwihimura no kwihora no gushinjanya ibyaha ikibazo roge ndavuga nti uyu muti na gaca mutwe cyangwa na gaca gatsinsino sinzi ukuntu ndibuze kubisobanura neza kubera ko umuti tugerageza gushaka ni nka wa wundi mwibuke neza igihe umwana w'umwami ngo yararwaye umwana w'umwami amaze kurwara nyiramuhari n'ikinyogote bari bafite icyo bapfa noneho ikinyogote kiragenda kiti nyamara rero umwami ati burya nubwo umwana warwaye ati hari umuntu wavura nyiramuhari niyo abanje ati hari umuntu wavura ati twagiye kumufata tubwira ko buriya ati ikinyogote gishobora kuba gifite umuti kubera urwango bari bafitanye ati umwana wawe n'utumaremba n'akazi kawe ati bavuze ko bazafata imitsi amaraso yo mu mutsi w'ikinyogote bamara kukirasa ku mutsi wo kukagura inyuma bakavoma amaraso menshi barangiza bagashyira ku mbeho umwana wakanywa azahita akira ati munzanire ikinyogote vuba munzanire ikinyogote ikinyogote kimaze kuhagera na nyiramuharari ati wowe kuki bakubwiye umuti ntubivuge ugata umwana wanjye aremba kinyogote kirava ati nyamara nyiramuhari yakubeshye wumve ishyari wumve urwanga ahantu bigeze abantu ati nyiramuhari yakubeshye no ikinyogote ati nyiramuhari ati rekarekare ati yakubeshye rwose ntabwo ariko byagenze ahubwo bavuze ko ikinyogote ari cyo kivuga uko nyiramuhari yabeshye batubwiye ko bagomba gufata amaraso yo mu kaguru kanjye umutsi wo mu kaguru k'inyuma bakavoma amaraso barangiza bakavanga n'ubwonko bwa nyiramuhari bagakoroga bagaha umwana azahita akira murumva uwo muti abantu bari gushaka ikibazo umuti wo kuvura umwana w'umwami kubera ko bafitanye ibibazo bafitanye ishyari umwe aragira ngo hasige undi umwana w'umwami aka kanya turwaje n'umunyarwanda turajya gushaka umuti hakazamo abakiga abanyenduga abanaba ibintu bigahita bizamba kubera ko tudashaka kuvugisha ukuri kubera ko harimo urwango nta rukundo rurimo rwango gusa rw'abakiga n'abanyenduga mwumva bari kubera ko ibi bintu sinarinzi ko biremereye kugeza harimo ikinyoma uyu araza akakubwira amakuru y'akatakibi uyu akaza akakubwira agatakibi ariko akwinjiramo abaheza ngo noneho bikaba birapfuye nuko rero nyiramuhari agatwe karasigaye nyine nose ubwonko bari kubona gute nuko bayiciye agatwe baragasatura bafata ubwonko bagira gute babuvanga n'amaraso y'iki yo mu mitsi y'ikinyogote bahereza umwana w'umwami ntumbaze ngo umwana niba yarakize niba yarapfuye ariko uwo muti wumve ko wari umuti w'agacamutwe wari umuti wo guca akaguru abantu bihimurana bari gushaka umuti none reka ngende mu banyarwanda genda vuga ngo ibibazo turi kujya twirirwamo dushaka ngo ibi n'ibi abantu ntabwo ari ikibazo cya politiki ni ikibazo cyo kutareba inyungu z'igihugu kubera iki barihimuranaho abandi bakaza bakatubeshya none rero ikibazo nk'uko nababwiye ntabwo ndajya mbatsindira kubera ko mfite ibintu byinshi cyane ngomba kujya nahangariza abanyarwanda ndajya ngo mbabwize ukuri ko ikibazo dufite hari abantu bakagikemuye ariko abantu ntibashobora guhura ubwo tuzahura n'inkotanyi natwe ubwacu tutarahura tuzarwana urugamba gute rwo kwibohora bamwe kandi bashaka guca abandi umutwe abandi bashaka guca abandi imitsi yo mu maguru ngo bavome amaraso
nkamako nabwiye ko ntago nzajya mbica ku ruhande dore impamvu turacyafite ibibazo bishingiye kuri kigana nduga kandi dufite abantu bakomoka mu muryango wandi wambonye umutwe abakuru baraho dufite abantu bava kwa Kayibanda baraho dufite abantu bo kwa Habyarimana baraho cyakuri umuryango umwe njya mvugana nawo nizeye ko ibigano ntabwo bigeze babyanga usibye ko byose bafata babibarundaho babirinda babibarundaho icyo nemerane kuko niba tutabeshyana niba taragatwe kanyira muhari kifuzwa niba taramaraso yo mu mutsi w'ikinyogote bashaka aba bantu ko bakiriho mwababwiye ko nabari bakuru baduhaye umuti ku mutima ufite bakabirangiza bakabati uyu mwiryane turawurangije bicare inama ya batatu izakunda injari rwambuka ngo amashyaka yicara na mashyaka igihumbi na batatu ni barakunda ngo bicare batwereke ko bakoze ngo busabane tureke guca ku ruhande ikibazo cya kiganduka tugishyira amasinya tuba duti iki turakirangije ngaba abagabo bacyo barahari bene Habyarimana bene Kayibanda bene Mbonyi muzamba bari ibyo bintu mu bikore turebe niba ikibazo cya kiganduka kitagihari cyangwa muri bamwe bagenda bakongorera bakagira gutya ati oh Habyara yari mubi oh Kayibanda yari mubi Mbonyi mutwari mubi Habyara yari mwiza Kayibanda yari mwiza Mbonyi mutwari mwiza kwarangiza kwa turi kugwana n'ibintu tutazi biva niyo tubijya muri iki kinyejana turimo ndabinginze mbasabye rwose ubwo butware nimbona byibura babiri bazahure umwe yangu abanyarwanda biragoye biragwe ntabwo byoroshye icyo nababwira kimwe cyo nuko twakagombye gushaka umuti w'ikibazo mbere yuko twinjira muri ibi bintu dukwepa na umwe akaza na biriya baratwishe unakaza baratwishe mwaretse bavye bakaruhukira mu mahoro amafuti ko yabayeho ku mpande zose ko nta uzambira ngo yari umwere n'uyu munsi ko amafuti agikorwa kwihora mwakuretse mukubaka igihugu kizaryohera abana banyu muzasaziramo tuzarwaniza izingamba nize udutambara mu ntambara tuzifatanye n'urugamba rukuru dufite tugomba kureba ariko muraza aho abantu bakaza y'amadoktora kubita mako mu mutwe abadogiteri kubita umuturage mu mutwe ngo barize bagize gute baraza nayo ma PhD rekada bakadupasura imitwe ari ababeshi gusa ikibazo gihari ni kimwe intambara ya politike iyo ntabwo ishoboka intambara y'amasasu yo nziko tuzayikora byanze bikunze ariko nubwo byarangira aba bantu bazongera batoba igihugu na muntu ugirirwa nabi n'umuntu uvuye hano umuntu agirirwa niba warakuriye mu bukiga hakaba ari umuntu wakugira nabi wakoneshereje umuntu wakwambuye isambu umuntu wagukubise n'uwo muturanye niba ari mu bunyenduga nuko umuntu mubana nawe niwe ugushimisha nawe ukubabaza niba warakuriye mu batutsi akaba ari community y'abatutsi wakuriyemo gusa umuntu wakugira neza no kugira nabi naho ngaho wakuriye naho wabaye mu bahutu nuko ineza ni nabo ubigirirwa nabo bantu muri kumwe nta muntu mwiza uvuka ariho ngo azabeho mwiza ngo ngwagiye no umuntu wese ashobora gukosa umuntu wese afite izo ndangagaciro keretse abavumwe babivukana umuvumu utuma umuntu avukana urwango ndabinginze rero ndagira ngo rwose ahangaha simpatinde cyane ndabinginze namwe mbahaye umukoro yemwe mwumviriza iki kiganiro nimumbwire umuti turi gushaka si agaca mutwe so kuva mu maraso yo mu mutsi w'inyuma tujye twirirwa dukwepana abantu baraha niba kuko mbabeshye bazagerageze mbahaye umwaka imvuze ngo ejo ntibyashoboka bazagerageze bategura abanyarwanda babwira ati natwe turi mu bantu bafite uruhare muri ibintu bikomeza bitera imbere ibintu bikomeza bisakuza reka twicare tubirangize abo bana ba Mbonyi umutwa ba Kayibanda ba Habyarimana nibiyunga bakicira bakajya hamwe ku mugaragaro uzongera kuzamura ibibazo azabashaka kamunani ku banyarwanda murakoze rero yari umukunzi wanyu mako ntabwo ndi butinde mfite byinshi cyane ejo nzabagezaho ikiganiro cya kare ikiganiro amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu nzajya mbibagezaho masaha ya kare hanyuma iki kiganiro cyo mugikurikirane nyuma icyo cyarangiye murakoze mpora Imana abane namwe kandi bakireho indirimbo ngwino usange day iyo ndirimbo abasha kwibyina mu ibyine ikindi mu nsange.
munsange aho ndi ku rugamba murakoze cyane mugira muri imana y'umukunzi wanyu mako tuzongera mugire ibihe byiza bye.